Mugabo Jean Pierre wari prezida wa koperative Kodukwimu na Habimana Celeste wari umucungamutungo muri koperative barasaba inzego zitandukanye kubishyuriza amafaranga agera kuri miliyoni 1.5 bavuga ko bagurije uwitwa Rukunde Emmanuel wahoze ari umukozi ushinzwe VUP mu karere ka Rwamagana. Ibi ngo bikaba byarabaye nyuma y'uko bagurijwe miliyoni 5 y'amafaranga y'u Rwanda nk'itsinda muri gahunda ya VUP kuko ngo bashakaga kugura umurima wa miliyoni 3.2 bityo bakaba barasaguye miliyoni 1.8. Uwo Rukundo Emmanuel wari umukozi ushinzwe VUP mu karere ka Rwamagana agahitamo kuyabaguza ngo azayabishyura ashyizeho n'inyungu nk'uko babivuga. Bagurije miliyoni 5 dushaka kugura umurima nungi na n'abanyamuryango tugura umurima wa miliyoni 3.2 hasigara miliyoni 1.8 miliyoni 1.8 abanyamuryango bashaka kuyaguza ngo tuyabahe bazabe bayishyura ariko ngiye nkanjye ari perezida n'umubitsi ngira impungenge z'uko tuyabahaye ntago bazayagaruza tugisha inama wari umukuru wa VUP mu murenge witwaga Rukundo twabigenza dute kugira ngo amafaranga agaruke ati rero amafaranga tuyabaguriza tugira ngo muyacuruze niba mudashoboye kuyacuruza cyangwa se kwimukamo na nimuyamenye nayo nzabishyure nayo usanga njyewe byiza ari uko yatwandikira agapapuro ko tumugurira amafaranga miliyoni 1.5 we akazayishyura ashyizeho n'inyungu yayo agapapuro turagafite yarakanditse nibwo twayamuhaye tukimara kuyafata twebwe tumaze kugura umurima agasaguka twahise tu nawe tuyamuha kuvuga icyo gihe rero ntabwo yatwishyuye ariko nta nubwo abihakana maze kuba tugwiza miliyoni nk'icyo yatugura nk'uko azayadusubiza nyuma y'ukwezi kumwe uko twamuhaye ku itariki 25 z'ukwa kane 2012 agomba kutwishyura ku itariki 30/5 nk'uko bigaragara mu masezerano yari yaduhaye uko baba turayifite urwego rwa RCA rwadusuye batugira inama y'uko tugomba gushakisha Rukundo hanyuma akishyura aya mafaranga iyo twafataga aya mafaranga twayafashe dushaka kugura umurimo hanyuma umurimo turawubona n'ubu turawufite noneho ayo yatugurije ingaruka wenda nuko inyungu z'ayo mafaranga atazishyuye icyifuzo cyacu ni uko yayishyura n'inyungu zayo koperative ikavaho umugayo. Kakuza Henry umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Rwamagana havuga ko nk'ubuyobozi batari bazi iby'iki kibazo ariko ko bagiye kugikurikirana. Urukundo we ndamuzi nibivugwa ko yari umukozi w'akarere nibyo yari umukozi w'akarere ashinzwe VUP mu karere ngo yashinzwe munyaga n'undi murenge ntibuka neza ibyo byo rwose nibyo ariko kuvuga ngo yafashe amafaranga ya koperative kugeza ubu ngubu sinabihakana uretse ko ntanabyemeza gusa twaza kubikurikirana nidusanga kuko umukozi yarafashe amafaranga ya koperative kandi ari we wagombaga kubafasha ahubwo kuyabona twamukurikirana kabisa inzego zibishinzwe twazigezaho amakuru zikamukurikirana. Ni ikibazo ubuyobozi bw'iyi koperative ya Kodukwimu buvuga ko kimaze imyaka igera ku 8 aho bavuga ko bashakishije Rukundo Emmanuel bakaba barayobewe haba kuri ubu nyuma y'uko avuye gukorera mu karere ka Rwamagana. Amakuru agera kuri BTN havuga ko uyu Rukundo Emmanuel wahoze akorera mu karere ka Rwamagana kuri ubu yaba ari gukorera mu kigo cy'igihugu cy'imiyoborere. Iki kibazo abaturage bakabasaba ko bafashwa n'ubuyobozi akabishyura.